Master plan mu karere ka Bugesera ni ngombwa kuko ni akarere karimo karakira ibikorwa remezo, amajyambere n'abaza gutura mu buryo bwihuse bushobora kuba bunarenze capacity yacu, kuko nababwira ngo ubundi akarere kagenerwa ingengo y'imari na structure y'abakozi bitewe n'icyiciro karimo. Uko mubizi rero, ntabwo turi akarere k'umujyi, nta nubwo turi akarere katoranyijwe muri secondary cities. Bivuze ko budget tugenerwa na structure y'abakozi ni ibijyanye n'uturere nyine two mu cyaro. Ariko twese turemeranya ko umuvuduko akarere kacu kariho ushobora kuba unaruta twinshi mu turere turi muri secondary cities. Bivuze ngo rero tugomba gukoresha abakozi bacu mu buryo budasanzwe, bagakora aha babiri cyangwa batatu, no gukoresha means dufite zikaba zakora ibyo budget tudafite ikora. Icyo twaganiriyeho, twageze no mu nama njyanama ikanabyemeza, ni uko nitudafata umurongo w'imyubakire, nitudahagarika umuvuduko turiho w'imyubakire rimwe na rimwe itubana akajagari kubera kutabasha kubikontorora, turaza kugira ikibazo mu myaka iri imbere, abana bacu bazabura aho batura. Ubu rero icyo namenyesha ni uko ikijyanye na dosiye zo kubaka cyarahagaze mu karere ka Bugesera. Inama njyanama yateranye mu kwezi gushize yemeje ishingiro ry'umushinga twabahaye w'uko duhagarika ikintu cyo kubaka mu karere ka Bugesera, tukabanza tugakora master plan ivuguruye na physical plans. Physical plan zigenda zigaragaza ngo kuri aka gasozi dore ibishushanyo bihari, dore umuhanda aho uzanyura, dore ahazaterwa ibiti, dore ahazajya ishuri, dore ahazajya ivuriro n'imiyoboro y'amazi n'ibindi.